Reba uburyo bamukubise inyundo, uyu ntibamuhohoteye. Ngo uwatangaje iyi nkuru ni Murindahabi Irene, ko niwe ufite iki kinyamakuru cya MIE Empire. Ni Murindahabi Irene Empire. Yasobanuye ati rero Kuri uwo muntu MI urabona ko bamukubise inyundo, umutwe wose utebereramo, ugwamo. Kandi ibi bintu bigira ingaruka kuko unaviramo imbere y'urebye. Nyine. Ntemerene Empire kuri dotirwa ku rubuga rwe yanze umugabo witwa Bizimana Swayibu utuye mu murenge wa Nyarugenge, akagari ka Biryogo. Biryogo barahazi, ni hafi ya Nyamirambo, ariko ubu ni umurenge wa Nyamirambo n'uwa Nyarugenge, bo bari muri Nyarugenge kuko barebana n'aka Kigali. Aratabaza nyuma yo gukubitwa inyundo n'umuyobozi w'umudugudu witwa Muhizi, akayimukubitira mu murenge wa Mageragere, inka yanjye. Ni ukuvuga basimbutse imirenge itatu, bavuye muri Nyarugenge atuye, barenga uwa Nyamirambo, bajya i Mageragere. Kubera bwa bufuni bamenyereye gukubita abantu ubunyundo ibiki, bo gukindura n'ibintu byabo. Nyuma yo gukubitwa inyundo n'umuyobozi w'umudugudu witwa Muhizi, akayimukubitira mu murenge wa Mageragere, akavuga ko yari abuze ubutabera. Ko yabuze ubutabera. Yabuze ubutabera. Bwamurenganura ngo bahane uriya munyacyaha. Bahane Muhizi. Muhizi ngo umukuru w'umudugudu wabo. Wari we wamukubise. Niyo yaba yari mu makosa, umutegetsi ntafite itegeko rimurengera Yarayimukubise byo. kwihanira. Ubona umutwe wose utaratebereyemo imbere, ako si akarengane? Utaratebeye n'iki gice, ariko iki cyose cyaragiye. Iyi cyatebereyemo ndani, ubu ubona akarengane, umuntu gukubita mugenzi we nyundo by'aka kageni, kandi ari n'umutegetsi ubikoze abikorera rubanda. Iyi nkuru aha. Ubona atari akarengane? Ntago amana. Ubona atari akarengane? Ubona atari akarengane? Mufite akazi. Abakubiswe inyundo, abacengejwe ibihemu by'igitsina, ibiki. Noneho se abahungeswe baterwa kandoyi, bakagwa ku kandoyi, noneho bamara kumutera kandoyi bakajya bamanurira mu byobo anaziritse, wavamo wakwikura mu cyobo unaziritse akandoyi? Hari n'abo bateraga kandi babanje kumutera ifuni. Bamuteye n'ifuni mu mutwe, nawo watebereyemo. Ni tu kaza noneho tu sunikirayo. Basunikirayo. Ese Ruzibiza ntiyabivuze ko bazanaga na lisansi yo gutwika imirambo kubera ubwinshi bwayo? Icyo ni ikibazo kintu cyo guhungeta abantu, bumva ko atari akarengane k'ibihekane. Uyu mugabo ntiyarenganye? Oya, ehe. Nimba afite abana, abana ntibarenganye? Ahubwo se ubwo baracyabahahira? Nimba afite umugore, umugore ntiyarenganye? Kuko uwamuhahiraga nta kimuhaye, none se niba bamuha. Nimba afite ababyeyi bakiriho, ntibarenganye? Bararize. Nimba none ari imfubyi, ntiyarenganye? Ntiyahuye n'akarengane k'ibihekane? Siko yakorewe kari hejuru y'akandi kagerekeranye? Ariyo tubona asanze CHUK barunzeyo, babuze ubuvuzi, ngo ni muri mitiweli zabo. Bamaze none se sha, uwo hano umaze imyaka ingahe? Ngo hano nduye Nyamasheke, njye maze icyumweru maze rero. Hari n'uwo nasanze mu Rugwiro amaze amezi 7 aza mu Rugwiro ngo bamutabare, abategetsi baramukase igitsina, baranze kujya kumuvura kandi baramusanze yikorera, bahita bamufata, bamufata ku ngufu n'abagore babo bose bafatikanyije, bahita bamukata igitsina w'umugabo. Kandi ibyo babivurira mu Buhinde gusa. Mumvuze mu Buhinde kuko niho bashyiramo utuntu tw'udupira mo imbere yanyariramo. Aba ntabyo bashoboye. Oya, Ababwira mu Rugwiro bamuringanye, baramurenganye, araza arantekerereza akarengane yahuye nako n'abandi banyazwe amasambu, baturutse iburasirazuba, baturutse mu majyaruguru, abaturutse mu majyepfo, abaturutse iburengerazuba no muri Kigali, bose bose bararenganye bose. Ngerayo bose bambwira, urabona ukuntu twarenganyijwe gutya na gutya. Abantu bararenganye mu Rwanda, na n'ubu baracyarenganya. Abakabarenganuye nibo babarenganya, bifatanya n'ababarenganya, bakabakubita muri association mu bemeza akarengane k'ibihekane kageretse. kagerekeranye hejuru y'akandi ahubwo, kuko uwakugiriye nabi arinda asaza kugirira nabi, ntajya agira congé. Umugizi wa nabi ntagira congé, umuntu uguhemukira ntajya agira congé. Nta n'imiyaga yagushiriramo. Yikanga, yikanga ko uzihora, yikanga ko uzamuhemukira kandi ari we waguhemukiye kubera ubuhemu yakugiriye. Bahorana ibyika. Aho mugezemo hungeta abantu bose barabashima ko rwose bitangiye gutanga umusaruro, kuko n'aba FPR babonye ko ubu ngubu aba FPR hari ahantu mubagejeje. Rwose nanjye ndabibona kuko niba ntaho mubagejeje ntabwo baba bavuga. Impamvu bavuga ko bazi ko muri kandi mukomeye. Tuhari, tuhabaye. Byagari rwose ufite akazi. Tuvugisha ukuri, twomora ibikomere Abanyarwanda batewe na FPR Inkotanyi, tubomorera ukuri, kandi nawe baragushima ku isi yose kuba ushobora kugaragaza Tubomore ukuri no kubaza ibibazo no gutanga ibikomere, ibitekerezo by'umwimerere by'indangagaciro twomore zahozeho ibikomere kuva kare kose no batewe. kuva mu bakurambere, ba sogokuru na ba sogokuruza na ba nyogokuruza. Ubaga ibibyimba ngo ukabazamura vitamine ku isi yose. Urumva baruda ntibikoraho, birumvikana. Ese barafite hari ikintu nibaza. Urabona Uribaza iki? Urabona nk'ubu nkatwe ishuri ryawe twigiyemo politiki. Ishuri ryanjye mwigiyemo politike. Ngewe kuri iyi si politiki Mu turere twose. Politike wanyoye muri ruda, wize muri ruda, nta n'uwagukandiraho. Oya, byo barafite nta muntu undusha. Mu turere hose. Ah, reka, reka, reka. Watsindiye ku manota yo hejuru nk'abandi bose bakora mu bubanyi n'amahanga. Politike yanjye ntogotera mu rutirigongo no mu misokoro, bari bagira ngo ndababesha se? Neza. Twe abanyepolitike b'ukuri ntitutekinika, ntitubesha, tubaga ibibyimba, kandi iyo iryo tukubwiye riba ari nyaryo, ni umwimerere. Reba uburyo bamukubise inyundo, uyu ntibamuhohoteye. Ngo uwatangaje iyi nkuru ni Murindahabi Irene, ko niwe ufite iki kinyamakuru cya MIE Empire. Ni Murindahabi Irene Empire. Yasobanuye ati rero Kuri uwo muntu MI urabona ko bamukubise inyundo, umutwe wose utebereramo, ugwamo. Kandi.